Ndagusuhuje aho uherereye hose, komeza ugubwe neza. Ni Gisenyi komisiyoneri nk'uko mubireba muri video. Uyu munsi inyuma yacu hari kaburimbo. Iyi kaburimbo ni iyo mu kagari ka Mbugangari nk'uko mubireba muri video. Ni hafi neza n'ahitwa kwa Sharire. Aha hantu tuhafite umutungo utimukanwa ugurishwa uri iruhande rw'aya ma etaje. Aha tugiye kubereka, aha mureba kameramani atunze video, ni hafi n'umuhanda, ni hafi y'ibikorwa remezo. Hepfo hari amashuri yitwa Gapasa, hirya hari kuri Saint Jean Paul, hino hari andi mashuri yo kwa Nyiragumiriza mu icyerekezo ntunzemo ukuboko. Murabona ko ni ahantu heza, ni muri metero 5 uvuye kuri kaburimbo. Tugiye kubereka uburyo imbere hameze, kandi umuntu uzashora ahantu agomba guhita yunguka nk'uko bimenyereye. Twebwe tukurangira ahantu ushora ugahita unguka. Welcome, tubereke hano ni mu gipangu imbere. Murabona ko hafite ubuso buhagije. Nari nibagiwe kubabwira ko ubuso bwaho ari ubuso 600, kandi ubuso 600 haba harimo ibibanza bibiri mu buso 600. Muri Mbugangari bagiye bahagaba bakahagira hanini, ku buryo ku bantu baza bakagura igipariseri cya Mbugangari kiba kiri kinini ku buryo mushobora kukigaba kabiri, kandi mu kubakamo inzu nini cyane n'ubundi zisanzwe mu mapariseri. Murubyumva neza ku muntu usanzwe ushora mu karere ka Rubavu, benshi bakunda kubyiganira Mbugangari kubera uburyo amapariseri yaho aba yuzuye. Iyi ni tuwarete wayisenya, ndetse n'aka kazu karimo ukagasenya ukishyiriramo ibikorwa remezo byawe bwite, cyangwa ku muntu ushaka kuhagura akahareka n'ubundi hagumya hunguka, hahora hunguka ubw'iterambere ry'umujyi wa Gisenyi. Namwe murabyumva neza cyane. Nahanyu muze, turabakunda kandi dukunda kubagezaho ibikorwa byacu. Nimero zacu ni 078 300 8755 cyangwa 078 895 93005. Ni Gisenyi komisheni nk'ibisanzwe. Ngewe muvugana nitwa Gadi, umwe mu bakomisiyoneri bakorera muri kampani ba managinga iyi channel ya YouTube ndetse na TikTok ndetse n'izindi mbuga zacu dukoresha. Murabizi neza iri jwi sijwi mwumvisha aka kanya. Aha rero urazana miliyoni 65 uhegukane. Nubwo tuvuga ngo ni ikibanza kimwe, ariko ni ibibanza bibiri. Mushobora no kuhagura muri babiri, ariko ibyo tuba dushaka ni kuhatangira hamwe. Ubafite yabazana. Hanyuma rero ku bantu batuzanira abakiriya tubahereza komisiyo, kandi ibintu bikagenda neza cyane. Turabakunda cyane. Ukeneye imodoka byo kugura ukabibura, cyangwa se byo gukoresha muri serivisi, ubibone ku giciro gikeya kandi giciriritse kiri hasi cyane, kugira ngo ubonere igihe. Ese ujya ukenera imodoka zo kugendamo, kuba watwara abantu muri deplacement isanzwe, wagize ibirori, inzu nziza zo gukodesha cyangwa kugura? Ese wigeze ukenera adresse zacu ukazibura? Ingizi zose ziri imbere yawe. Dukorera Mbugangari i Rubavu. Iki kirango cyacu cyiza uzakibona aho dukorera cyane. Imodoka tuba dufite, inzu nziza na apartment dufite, imodoka z'ubukwe nziza dufite, sonorisation nziza dufite, moto nziza zo kugura no kugurisha dufite. Dusangira Rubavu rero, turagufasha biriya byose ubonye. Niba ufite ubukwe ukaba ukeneye kugira ngo tugukurikiranire byose.